Nshuti mukundwa, twongeye kongera guhurira kuri uyu murongo w'umucyo w'isabato. Nongeye kukuramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni amahirwe nanone tugize nk'uko dusanzwe tuyagira mu bihe byatambutse, kwibona turiho uyu munsi. Nkunda kuvuga ko ari amahirwe kubera yuko Kristo ubwe yavuze yuko umunsi wacu ari uw'uyu munsi. Kandi Pawulo nawe yakundaga kubibwira abo yabwirizaga, akababwira ati uyu munsi niwumva ijwi ryayo ntiwinangire umutima. Kenshi na kenshi rero ntabwo ejo tuba tuzi uko bizaba bimeze. Hari abo nduta bapfuye, hari abo uruta bapfuye. Ubwo kuba turiho ni kubw'ubuntu bw'Imana, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Muri aka kanya ngarutse muri rwa rugendo rwiza, urugendo rwo kwiga ijambo ry'Imana, kandi dufite ya nsanganyamatsiko ukuri kw'iki gihe mu gitabo cy'umuhanuzi Daniel. Ndashima Imana ko yakomeje kutubwira iby'ukuri kw'iki gihe. Turi kwiga ibintu bidasanzwe by'ibiriho uyu munsi, tubisuzumana ubwitonzi muri iki gitabo. Yewe koko ni ijambo ryahanuwe kandi rirushijeho gukomera, ariko muzamugize neza nimuryitaho, niko Petero yakomeje kutwihanangiriza. Rizatubera nk'itabaza muri kacu z'umwijima kugeza aho inyenyeri y'umututu izabandura mu mitima yacu. Nanjye rero ndakwinginga ngo wumvire ijwi ry'Uwiteka rivuga ibyo nkubwira, nibwo uzamererwa neza kandi ubugingo bwawe nibwo buzarama, uzagera mu gihugu cy'ibyiza, aricyo turi kwitegura kandi twiteguza n'abandi kugira ngo bazakiremo. Tumaze iminsi mu gitabo cya Daniel mu gice cya 7. Ejo bundi niho twari turi, ejo niho twari turi, n'uyu munsi niho tugiye kujya. Kandi muri aka kanya nahaye insanganyamatsiko kuvuga ngo Isilamu n'agahembe gatoya. Muri bwa busobanuro bwinshi cyane abantu bajya baha Isilamu, baha agahembe gato, bajya bibwira yuko agahembe gato kaba gahagarariye Isilamu. Tugiye kubisuzuma twitonze rero, nibwa ko bitari butwara igihe, kandi nta nubwo biciriritse nanone, ubyumve yuko ari iby'agaciro gakomeye kongera kwiga ibi bintu. Turaza gukuramwo amakuru akomeye. Ubwo mvuze Isilamu, reka nongere mfate umwanya wo gutekereza imikorere ya Isilamu. Isilamu koko yagiye irwanya abantu b'Imana, n'uyu munsi iracyabarwanya. Ibihugu irimo, ibihugu bigendera ku matwara ya Kisilamu, abantu b'Imana baratotezwa cyane, abakristo baricwa. Kuhabwiriza ubutumwa bisaba kuba wihishe, byawe bimenyekanye, documentation intelligence zawo zibimenye, zikwica urupfu rubi cyane. Tuzirikane abantu b'Imana bari yongeho muri ibyo bihugu, bajyanye umucyo wo kuri kw'ijambo ry'Imana. Tuzi yuko Yesu Kristo yavuze ngo ubutumwa bwiza bw'Ubwami bukwiye kwigishwa mu isi yose, ngo buhamya bwo bamiza amahanga yose, nibwo imperuka izahera kwize, kandi iyo si yose n'ibihugu by'Abayisilamu birimo. Mbese ubutumwa buragerayo bute? Dukwiye kujya ku mavi dusaba cyane kugira ngo Uwiteka yohereze abasaruzi, kugira ngo Uwiteka ace inzira mu buryo bwe, kubera yuko twebwe ntabwo tubona uburyo byagenda. Kandi tuzirikanye abantu b'Imana biyemeje bagahara amagara yabo kugira ngo bajyane ubwo butumwa, kugira ngo bakomezwe n'Imana cyane. Imana ibungura ubwenge, ibafubike mu mababa yayo, uko yabigenje ikakiza abasaduraka, igasigira abameshaki, ikageza ba Daniel muri Babuloni, bajye bafashwa cyane igihe bari kujyana ubwo butumwa. Dusengere rero ibyo bihugu, kuko Kristo yatubwiye ko dukwiye gusengera n'ibihugu, tugasengera ubuyobozi, tugasengera umurimo w'Imana. Umugambi wacu nuko tuva mu isi, nicyo cyifuzo cyacu gikuru, kandi icyo dushoboye gukora ni ugutebutsa, ni ukujyana ubwo butumwa mu bihugu bitaragerwamo ubutumwa. Ibyo bihugu by'Abisilamu rero njye nta bushobozi mfite, ariko nzi ko ari abantu Imana itoranije kandi bafite umurimo w'Imana ku mutima wabo. Nzi ko ari porogaramu z'itorero ziri kujyanayo umurimo, abantu bagatozwa kwitwara gutyo kugira ngo bajyaneyo umurimo. Imana ifasha abo bantu b'Imana. Mbere yuko turambura Bibiliya, reka tubanze dusenge, dusabira nicyo cyifuzo kizamutse muri jye muri aka kanya. Dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Gushimiye yuko uri mwiza, wakomeje kuba mwiza kuri njye kugeza n'ubu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Waratuyoboye mu gice cya mbere cyatubwaga inyifato ushaka ko twifata, ukomeje no kutuyobora muri iki gice cya 2 kitwereka uko ibintu bimeze ubu. Uhabwa icyubahiro. Muri aka kanya dutekereje umurimo wawe, uko ukwiye kwaguka n'uburyo ukwiye kujya kure, kugira ngo abatuye isi bose bahamirizwe iby'umucyo wawe. Ubutumwa bw'abamarayika 3 ni ubutumwa bugenewe abari mu isi yose, mu miryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Kandi abo bantu harimo n'ibihugu by'Abarabu, ibihugu bigenda ku matwara ya Isilamu, ariko kugeza ayo umurimo bibaye ingume cyane. Dusengeye
ibyo bihugu mwami, kugira ngo umurikishirizeyo umucyo wawe, abantu babashe kumenya umucyo w'ukuri kw'ijambo ryawe, babashe gusobanukirwa Yesu Kristo w'ibyiringiro by'isi yose bishingiyeho. Kandi data, hari abagabo n'abagore, abasore n'inkumi biyemeje kujyana uwo mucyo muri ibyo bihugu, babayeho ubuzima butaboroheye, ndetse bamwe iyo bafashwe baricwa. Ukomeze guhagarikira ubwoko bwawe, ukomeze kubahagarikira mu kwamamaza ubutumwa bwawe, kandi tuzishima tubona inkuru nziza y'uko umurimo naho uri kujya mbere. Hari abahamya yuko ijuru riri gukora ibitangaza, bakamenya umucyo w'ukuri kw'ijambo ryawe, bakamenya mucyo w'isi ari we Yesu Kristo. Tugiye kwiga iby'agahembe gato nanone tubirebeye mu ndorerwamo ya Isilamu, nk'uko bamwe bajya babwibwira. Wongera utwungura ubwenge gusobanukirwa n'ibyanditse, kugira ngo ibintu byose byitwa amazina yabyo, kuko byagaragaye ko ibintu bitiswa amazina yabyo biza guteza akandi kaga. Nibyo koko Isilamu ntabwo ari nziza mu korohereza abantu b'Imana, ariko kandi ntabwo tuzi niba ariyo gahembe gato kahano wari we Antikristo wahanuwe n'ibyanditswe byera. Tugomba guhanga amaso tukita ku mikorere ye kugira ngo tudashukwa nayo. Utwungura ubwenge rero, dusobanukirwe n'ibyanditswe, kuko wabanye natwe mu gihe cyashize, n'ubu ngubu ubane natwe. Byose rero kugira ngo icyubahiro cya Yesu gikomeze kogera mu isi no mu mitima yacu. Mu izina rya Yesu none dusenze. Amen. Amen. Isilamu n'agahembe gato. Twakomeje kwibaza ngo mbese agahembe gato ninde, kandi ejo twageze ku mwanzuro abaprotestani bo mu gihe cyashize bagezeho ko agahembe gato ari we Antikristo Daniel yahanuye, akongera gusubirwamo na Paulo yandikiye Abatesalonike ku rwandiko rwa kabiri, ari ubupapa bw'i Roma. Twarabibonye, ntabwo ndi bubisubiremo. None rero ubu ngubu hariho umuvumba, hariho imyumvire ivuga yuko agahembe gato kaba gasobanuye Isilamu. Kuva iterabwoba ryakaza umurego, ijambo iterabwoba ngira ngo rizamutse vuba, ndetse no muri iki kinyejana cya 21 ritangiye kuzamuka. Kuva rero iri terabwoba ryakaza umurego, by'umwihariko igitero cyagabwe kuri World Trade Center muri 2001 mu kwezi kwa 9 ku itariki ya 11, ni igitero kizwi cyane. Iki gitero kigabwe n'indwanyi z'umwe mu mitwe y'iterabwoba cya Isilamu. Abakristo benshi barushijeho gutekereza, bashakashaka mu byanditswe byera niba ntacyo ubuhanuzi bwa Bibiliya bwaba buvuga kuri iyi dini ya Isilamu igaragara ko ifite imbaraga zikomeye kuri iyi si. Ariko kandi dusubiye nyuma mu mateka nanone dusanga n'abaguruzi b'Abaprotestani nk'abandi twahoze tureba nka Luteri, nka Calvin, barerekanye Isilamu nko gusohora kw'ihembe rito ryo muri Daniel igice cya 7. Nibyo bemeraga ko ari ubupapa, ariko bakongera kuvuga yuko ari na Isilamu. Ibi byongeye gusuzuma rwitonzi cyane, bibaza niba Isilamu ikwiriye gufatwa byimaze nko gusohora kwa Daniel igice cya 7 nk'uko twabikomeje kubivuga. Ntabwo ibintu bitangaje ko Abaprotestani barabonaga Isilamu nko gusohora k'ubuhanuzi bwo muri Daniel igice cya 7, kubera ko igihe Isilamu yazamukaga mu kinyejana cya 7, ntibyaciye kabiri Kiliziya Gatolika nawe ihamya ko Isilamu ari iki, ari Antikristo hano. Bivuze ngo iki kibwirizwa cyabanje kubwirizwa nande? Na Kiliziya Gatolika. Byageze mu kinyejana cya 16, aricyo kinyejana kigaragaramo ubugorozi bukomeye. Isilamu ari icyago ku Bukristo kubera ingabo zayo zari zibasiye bikomeye ubuvazuba bw'Uburayi. Kandi niba na Kiliziya Gatolika yari ifite ijambo muri icyo gihe, ikabibwiriza yuko Isilamu ariyo Antikristo, byanze bikunze ibingibi abantu b'Imana ndetse harimo n'abagorozi babaye kohompi bibwira yuko koko Isilamu yaba isobanuye agahembe gato kavuga muri Daniel igice cya 7. Umugorozi Luteri we ubwe yahamyaga ko ihembe rito ryo muri Daniel igice cya 7 risobanura ubupapa, rikongera gusobanura na Isilamu byombi. Kandi abandi bagorozi benshi bateye ikirenge muki. Nyamara dukwiriye kwitonda tukarambura ibyanditswe byera tukamenya. Daniel yaravuze ngo nufuza kumenya amashira cy'inyuma y'inyamaswa n'iby'amahembe yayo n'ibyarya hembe rito. Natwe dukwiye kwicara hasi ngo tumenye amashira cy'inyuma y'ibi bintu. Birasobanutse neza ko igihe cy'ubugorozi kinyejana cya 16 atari cyo gihe cy'imperuka, kandi ibi bintu bigomba kubumburirwa mu gihe cy'imperuka. Twarabibonye Daniel igice cya 12 azabidusubiramo yuko Daniel yabwiwe ngo bumbi igitabo ugifatanisha ikimenyetso kuko kibumburiwe igihe cy'imperuka. Buyandi magambo, abantu bo mu gihe cy'imperuka nibo bazumva ibintu mu buryo bwuzuye kuruta abo mu gihe cy'abagorozi mu kinyejana cya 13, kuko igihe cy'imperuka cyari kitarasohora.
ibintu byabaye mu kijana cya 18 cya 19 nabyo bituma abantu bongera gutekereza cyane ibya ya myitwarire ya Kisilamu. Urebye nk'impinduramatwara yo mu Faransa, urebye uruguma rwica rwakomerekeje guverinoma y'ubupapa, twabonye yuko ejo igihe n'ibihe n'igice kigiye byarangiranye nuko ubupapa buvanwe ku ntebe n'ubwami bw'Ubufaransa bwari buyobowe n'abarevolutionnaire bo muri icyo gihe. Ukareba iby'ubwami bwa Kisilamu bwitwa Ottoman, byose byagejeje kubigishwa b'ubuhanuzi ku mwanzuro w'uko Isilamu ishobora kuba idahuza rwose n'ihembe rito, kubera yuko ibyo bintu byose byagiye bitanga ibimenyetso byuzuye Isilamu itabasha kugeza gute idahuza. Tugiye gusuzuma rero ya mirongo mu buryo bw'umwihariko. Daniel igice cya 7 umurongo wa 8 wa 11 wa 20 21 24 ndetse 25 hatwereka amagambo atwereka iby'ihembe rito. Reka tuyasuzume twitonze kugira ngo tumenye mbese ibintu bya bifitanye isano cyangwa ntabwo bifitanye isano, kandi igihe turi kubireba wongere wite ku gukora kwa Satani muri iki gihe, kuko ari wo mugambi cyane. Ntabwo nje kukwigisha teoloji, kuko hari abateoloji bazi kubyigisha neza bakaba baguha amakuru akwiriye. Icyo mwifuriza cyane ni ukumenya icyo ijambo ry'Imana ryavuze no gukora kwa Satani ko muri iki gihe kuruta ibindi. Kugira ngo tubashe kubisobanukirwa rero, reka turebe ibintu bigera nko muri 5 nanone twakwibaza niba iri hembe rito ari ryo Isilamu yo muri iki gihe. Mbese ihembe ryahanuwe koko niyo Isilamu? Imitegekere ya Isilamu yuzuza ibimenyetso by'ihembe rito rivuga muri Daniel igice cya 7 kuburyo twavuga ko ari ugusohora k'ubu buhanuzi? Reka tubitekereze neza. Icya mbere turi kurebaho dukwiye kwitaho ni ibyerekeranye n'inkomoko y'ihembe rito. Inkomoko y'ihembe rito, mu kwiga inkomoko y'ihembe rito, icya mbere twamaze kubona nuko ryameze ku nyamaswa ya kane. Ibyo twarabisobanuriwe yuko ryagomba kumera kuki ku nyamaswa ya kane, ryari kuza ari ishami rikomotse mu butegetsi bwa Roma. None ubuhanuzi bwerekana yuko ihembe rito ryagomba kumera ku nyamaswa ya kane ariyo bwami bwa Roma. Ibise bihuye bite na Isilamu? Turasanga bihabanye rwose na Isilamu. Isilamu yaturutse hakurya kure cyane ya Roma. Isilamu yagutse ihereye i Madina ariyo muri Saudi Arabia. Rero ntabwo ari ibyo kugereranya Isilamu n'ihembe rito tugendeye kuri geography, ku kirere, ntabwo byakunda. Isilamu ntabwo yigeze ikomoka ku mugabane w'Uburayi, ntabwo yakomotse mu bice bya Roma, ahubwo yakomotse ku mugabane wa Aziya muri Saudi Arabia, hariya aho bita i Madina. Bakunda kujya kuhakorera imitambagiro mitagatifu, ntabwo nzi n'abavuga mitagatifu ariko bakunda kuhakorera pèlerinage. Ibyo rero bitwereka yuko dukurikije inkomoko yaho bimaze kuzamukira ahantu hahoze inyamaswa ya kane, rigomba kuzamukira mu bwami bwa Roma, ntabwo biri buhure. Ejo twarabibonye yuko ari aho ngaho ihembe ryagenzaga ryagomba kuzamuka. Ikindi cya kabiri cyerekeranye n'inkomoko y'ihembe rito ni uko ryagomba kumera hagati mu yandi mahembe 10. Amateka agaragaza ko amoko 10 y'ababarubare cyangwa se abo igitabo cy'amateka ya Kiliziya cyise abanyamusozi ariyo mahembe 10 yabayeho mu bwami bw'Abaroma nk'amami cyangwa se kingdoms zabayeho mu kinyejana cya 4 n'icya 5 nyuma ya Kristo. Ihembe rito ryazamukiye muri ayo mami ariyo mahembe 10. Ibi nabyo ntabwo biza guhura na Isilamu, kuko yo yavukiye hanze y'ubu bwami bwigabanije. Iri hembe rito ntabwo rihuje na Isilamu. Indi ngingo ya 3 irekeranye n'ihembe rito nuko ryagombaga kumera mu gihe cy'amahembe 10. Ryagombaga kumera mu gihe cy'amahembe angahe? 10. Ihembe rito ryameze igihe ubwami bw'ababarubare bwari buriho. Igihe abo ba Wiskot, abo ba Vandara, abo ba Strogot, abo ba Heruri na babandi ndetse ryaje gusenya bari bariho. None se bimeze bite na Isilamu? Igihe Isilamu yavukaga 3 mu mahembe 10 yari yaramaze kuvaho kera cyane. Rero nta sano tubona hagati ya Isilamu n'ubu bwami bwa Roma igihe twitaye kuri iki kimenyetso cy'uko ihembe rito ryagomba kuzamuka amami 10 ariho. Ibi nabyo ntabwo bihuye na gato ku ihembe rito ryagereranwa na Isilamu. Icya kane nacyo cyerekeranye n'inkomoko y'ihembe rito nuko ihembe rito ryagombaga kunesha kandi rikarandura amahembe 3. None se iri hembe rito ko ryaranduye amahembe 3, ubwami bw'Abayisilamu bwo bwaje guhindura byagenze gute?
igihe iri hembe rito ryazamukaga atatu mu yandi asanzwe yararwanijwe ndetse agenza gute, ararandurwa, bivuze ngo akurwaho. Bamwe batekereza ko Isilamu yagaragaje iki kirango kubera ko yatsinze Egiputa, igatsinda Palestine, igatsinda na Syria, ahantu mukuri ubukristo bwari buganje mu gihe cy'itoro rya mbere, ndetse kakaba kari akarere k'ubuvazuba bw'ubwami bwa Roma. Nyamara ubusobanuro nabwo turaza gusanga bufite ikibazo. Ntabwo ubusobanuro bwerekeye ibi birindiro by'ubukristo, ahubwo buvuga iby'ubwami kandi bwaranduwe. Ntabwo ari ikibazo cy'ubukristo, ahubwo bivuze ubwami, kandi ubwami bwagenze gutse, bwaranduwe, buratsembwa, burazimira buheriheri. Imirwano yabanje w'Isilamu muri Egiputa, Palestine na Syria byari tumwe mu turere tugize Roma y'ubuvazuba, ariko ntabwo mukuri bwari ubwami, ntabwo zari kingdoms. Kandi batubwiye ko ya mahembe ari iki? Ari amami. Ikindi kandi nitwitegereza aya mahembe yari yavuze ubwami, amahembe atatu yaranduwe, yari umugabane w'amahembe 10. Nibyo? Yari umugabane w'amahembe 10 yazamukiye mu bwami bugari bwa Roma. Nuvuga ngo amami yashinzwe na barubari, b'abanyamusozi, nibo bashinze aya mahembe atatu, nayo yari amwe muri ayo mami yashinzwe n'abanyamusozi. Isilamu rero yo ntabwo ibasha guhuzwa neza n'iki kirango cy'ihembe rito, kubera yuko ntabwo yazamukiye yigeze isenya amahembe yashinzwe na banyamusozi y'ababarubari. Hari utundi turere twinshi twagerwaga n'Ubuperesiya, two Mesopotamia, Babilonia, nuko rero gufata uduce tumwe ari two Syria, Palestine na Egiputa tukaba ari two twibandaho, tukagiranwa n'amahembe atatu yaranduwe, maze utundi tukirengagizwa. Ibi nabyo byabonerwa impamvu ifatika yuko bidahuye n'ubu busobanuro ijuru ryatanze. Nanone Isilamu ntabwo ihuje n'iki kirango cyatanzwe ku ihembe ritoya nk'uko tumaze kukibona muri aya magambo. Reka tuve ku bigendanye n'inkomoko yabwo, tuze kureba noneho ku bijyanye n'ishusho y'iri hembe rito. Mbese ishusho y'ihembe rito yo iteye ite? Ngo nabyo tubisuzume turebe niba nta sano byaba bigenje gute, byaba bifitanye. Ishusho y'ihembe rito, icyambere tubonamo ariyo ngingo ya 5 tubwira ihembe rito, duhere kuri bya bindi bine tumaze kubona byerekeranye n'inkomoko. Icya 5 nuko iri hembe rito ryari rifite amaso asa n'ay'umuntu. Ishusho nituyitegereza tuhasanga iri hembe rito rifite iki? Rifite amaso asa n'ay'umuntu. Twarabibonye ko rifite kwitegereza. Ihembe rito ryari rifite amaso asa n'ay'umuntu. Ni ikirango kigaragaza ubunararibonye, ubuhanga, rikorana ibikorwa byaryo. Ibi byo bishobora kugeranzurwa, tukaba twavuga ko byaba bigenje gute na Isilamu ibasha kubyuzuza. Reka tubitwe kubitindaho, tuvuge ko iki ngiki cyo kwitegereza, cyo kugira amaso asa n'ay'umuntu, Isilamu nayo yabi bifite. Icya 6, iri hembe rito ryari rifite akanwa kavuga ibikomeye. Mu ishusho y'ihembe rito twongera kubonamo ikintu cyitwa akanwa kagenza gute? Akanwa kavuga ibikomeye. Ihembe rito ryari rifite akanwa kavuga ibikomeye. Ibi byasobanuriwe nko kuvuga amagambo atuka Imana. Twarayarebye tubona bibwira yuko nabo babasha kuba bari ibyaha, tubona bibwira yuko nabo bafite ubushobozi bwo gutegeka isi n'ijuru, tubona bibwira yuko nta wundi usumba ubupapa. Aha naho Isilamu ishobora guhuzwa n'ihembe rito, kubera ko mu mateka yayo yose yaranzwe no kuvuga ibyo guhinyura no gutuka imyizerere ya Gikristo, ndetse ntabwo bemera Kristo nk'Imana. Ibyo nabyo dushobora kugenza gute? Kubyemera gutyo yuko basuzuguye Imana. Ariko nanone dushobora kwibaza, ese bigeze biyita Imana? Twamaze kubona yuko ikintu cyitwa gutuka Imana ari ukwigereranya n'Imana, dukurikije ibyanditswe byarabyo mu Isezerano Rishya, aho Yesu Kristo yashinjwe yuko yigereranije atutse Imana kubera yuko avuze yuko abasha kubarira ibyaha. Mbese Isilamu yigeze ivuga yuko ibasha kubarira ibyaha? Ariko reka tugendere kuri ako ngako, yuko bagiye barwanya ibya Yesu, maze bakavuga yuko Yesu atari Imana, bakavuga yuko ariho Imana imwe umuremyi, ariyo Allah. Ariko kuba barwanya Yesu bivuze yuko batutse Imana? Batutse Yesu, ariko birumvikana. Reka tuvuga yuko iki ngiki twagerageza tukagoragoza tugasanga byenda kugenza gute? Byenda gusa. Ku kindi cy'ishusho y'ihembe rito twabona nuko ryarushaga ayandi gukomera. Rino hembe rito ryarushaga andi mahembe kugenza gute? Gukomera. Mbese na Isilamu irusha abandi gukomera. Ihembe rito ryagaragaye nk'irirusha ayandi mahembe gukomera.
ya mahembe 10 yandi. Mu buryo bwahuranije ntabwo twavuga yuko Isilamu ari ikomeye kurusha ubundi bwami. Ese niko tujya bimeze? Mbese ubwami butegeka iyi si turebeye mu maso yacu tukareba nuko amateka yagiye akurikirana uhereye icyo gihe, mbese ubwami bw'Abayisilamu nibwo bwaba bukomeye kurusha ubundi bwami? Oya, nibyo koko igihe Isilamu yazamukaga yari ikomeye kurusha buriya bwami bw'Ababarubari, nyamara ubu bwami ntibushobora gufatwa nka bagenzi ba Isilamu kubera ko Isilamu itazamukiye muri bwo, ahubwo yasanze bwo bwaramaze gukurwaho, bwaramaze kurangiza garanti yabwo yo kuyobora iyi si. Icya munani nacyo cyerekeranye n'ishusho y'ihembe rito nuko ryari ritandukanye n'ayandi mahembe. Mu kwitegereza kwa Danieli yabonye rya hembe rito ryari ritandukanye n'ayandi mahembe. Ahari nabyo bishobora guhuzwa na Isilamu. Ni by'ukuri koko Isilamu yari itandukanye n'ubundi bwami. Ayo mahembe yandi cyangwa ubwami bundi bwari butware bushingiye kuri politike nk'abandi batware bose, mu gihe Isilamu yo yagaragaye nk'ihuriza hamwe imbaraga za politike n'isiyobokamana. Aha naho Isilamu ishobora guhuzwa n'ihembe rito, ntabwo twabitindaho. Reka nanone tujye ku ngingo ya gatatu, ingingo yerekeranye n'imyitwarire y'ihembe rito. Tugiye mu mashusho, mu ishusho turabona ishusho ibyinshi hafi ya byose, ndetse dushobora kugoragoza tugasanga ihembe rito ryahuzwa no kuzamuka k'ubutware bwa Isilamu. None se iby'imyitwarire yo turabyigenza gute, turabibona gute? Ingingo ya 9 ryavuze ibyo kugomera isumba byose. Icyo ni icya mbere mu byerekeranye n'imyitwarire. Iri hembe rito ryavugaga ibyo kugenza gute, kugomera ibyo isumba byose. Ibi nabyo bishobora guhuzwa na Isilamu nk'ubutware bukomataniza hamwe politike n'iyobokamana bwagiye buvuga nabi Imana y'Abakristo. Ahari ibyo nabyo ntabwo twabitindamo. Icya 10 ryarwanije abera ryenda no kubanesha. Ryarwanije abera ryenda no kubanesha, aricyo marayika yasobanuye ko ryarenganije abera bisumba byose. Mbese Isilamu imeze ite? Intambara y'igihe kirekire hagati ya Isilamu n'Ubukristo yagaragaye neza nk'iyi kamere iranganya y'ihembe rito. Ibihugu bigendera ku matwara ya Kisilamu byarwanije bikomeye Abakristo babibagamo, na n'uyu munsi nandi kuvuga yuko dukeneye gusenga dusabira abantu b'Imana bo muri ibyo bihugu. Nyamara ibi birenze ibyo. Mu gihe cyiswe cy'intambara z'abanyamusaraba tubona mu kinyejana cya 11 kugeza mu cya 13, imbaraga za Isilamu zahagurukiye kurwanya amatorero ya Gikristo menshi. Urugero, nta mpuhwe namba bari bafite itorero Gatolika ry'i Roma ryambazaga Bikira Mariya n'abatagatifu kandi rigakoresha ibishushanyo muri za kiliziya. Ibyo Abayisilamu bafataga nko kuramya ibishushanyo bisengwa, kandi n'Abaprotestani nuko nguko tubifata. Abakristo bo muri Nestoria muri Siriya bo bigishaga gukurikiza ibyanditswe byera kandi bakarwanya bivuye inyuma kuramya ibishushanyo. Abangaba bo nitujya kureba amateka ya Isilamu bahawe umudendezo kandi barubahwa, ariko nabo bamaze kugezwa imbere y'abacamanza ba Isilamu ngo barebe niba ibyo bemera bitanyuranya na sharia ya Isilamu. Bisobanuye iki? Bisobanuye yuko hari imyumvire aba bantu b'Abayisilamu bari bafite ku Bukristo. Abakristo b'i Roma bakoreshaga ibishushanyo bisengwa muri za kiliziya, bagasenga biyambaza abatagatifu, bagasenga biyambaza Bikira Mariya, maze ibyo bintu bigafatwa nko guhakana Imana, nko gusenga ibishushanyo bisengwa. Kandi muri sharia ya Isilamu ibyo bintu ntabwo byemewe mu mategeko ya Isilamu. Ariko igihe bahuraga n'Abakristo bandi, Abakristo bo muri Nestoria yo muri Siriya, bo ntabwo bemeraga ibyo bintu, bari Abaprotestani rero nubwo batari bakamenyekana. Abo ngabo ntabwo biyambazaga Mariya, ntabwo baramyaga ibishushanyo. Maze byabaye ngombwa ko bagezwa imbere y'inteko y'abacamanza ba Isilamu, abo bita abakalifa, maze bemeza yuko abo bantu ari abere nta cyaha bafite. Ibi se bitubwira iki? Biratwereka yuko Abakristo, berekana ko Abakristo nyabo babiringirwa bakomeye kugendera ku butungane bwo gukurikiza amahame ya Bibiliya ku ngingo y'ibishushanyo bisengwa, bo barubashywe. Mu gihe Abakristo bavangaga ukuri n'ikinyoma, barenganijwe. Ubuhanuzi rero bwavuze yuko ari abera bisumba byose bagenza gute, bagomba kurenganwa. N'abakurikira by'ukuri Imana yacu, n'abagendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana nk'uko kwahanuwe, ntabwo ari abavanga ukuri n'ikinyoma bakwiriye kurenganwa n'ihembe rito. Oya, rero mu kurenganya bavanga inyigisho nzima n'izipfuye aho kurenganya abera, turabona yuko iki kimenyetso kitahamanya na Isilamu yuko ari ryo hembe ritoya. Biranyuranye rwose. Iki ngiki ku byerekeranye n'imyitwarire ntabwo biri buhure. Ku kindi cy'imyitwarire nuko iri hembe rito ryigiriye inama yo guhindura ibihe n'amategeko. Ihembe rito ryigiriye inama yo guhindura ibihe n'iki?
n'amategeko. Bamwe bavuga ko icyemezo cya Muhammad cyo gufata umunsi wa gatandatu Friday cyangwa Vendredi nk'umunsi wo kuramya bituma Isilamu nayo ikwiriye gufatwa nk'ihembe rito ryagerageje guhindura ibihe n'amategeko. Nyamara nta ngingo n'imwe mu mateka ya Isilamu ihamya ko umuyisilamu uwo ari we wese yaba yaratangaje ku mugaragaro ko ahinduye itegeko ry'Imana ngo afate umunsi w'isabato awimurire ku wa gatandatu. Ntabwo byabayeho. Abo twabanye kuri iyi platform Umucyo w'isabato higeze kuza umuyisilamu waje guhinduka umukristo kandi wemera ukuri kw'isabato. Yatubumburiye igitabo cya Korowani, igitabo kitagatifu cy'abayisilamu, Korowani inziranenge, adusobanurira yuko Korowani bwiriza isabato ahubwo ubuhanuzi bwavuze ko ihembe rito rizagerageza guhindura ibihe n'amategeko byahanzwe n'Imana ubwayo. Aha rero bijyanye no ubutware bw'idini ritangaza ko rifite ubutware bwo gukosora amategeko y'Imana. Isilamu ntabwo yigeze na rimwe ifata umunsi wa gatandatu n'umunsi w'ikiruhuko wa buri cyumweru. Ibyo nabyo abantu bakwiye kubimenya. Nibyo kuko basenga ku wa gatandatu, bagira amateraniro yihariye Friday, ariko kandi nta nubwo bayifata nk'iki, ntabwo bayifata nk'umunsi w'ikiruhuko. Nibyo ukuri koko hari gahunda yo gusenga no kubwiriza bikorwa kuri buri wa gatandatu saa 6 z'amanywa, niko abayisilamu babigenza. Ariko ikiruhuko no kutagira icyo umuntu abuzwa gukora kuri uwo munsi wose umugabane w'imyizerere y'Ubuyisilamu. Aya ni amagambo yavanywe muri Korowani, igitabo cyafatwa nka Bibiliya y'Abayisilamu avuga ibyerekeye imiterere n'agaciro gahabwa umunsi wa gatandatu. Baranditse muri Korowani ngo umunsi wo guterana, yemwe mwizera, igihe habayeho guhamagarirwa gusenga ku wa gatandatu, noneho nimwihutire ku rwibutso rwa Arahi kandi muhagarike ingendo. Ibi ni ingenzi kuri mwe niba mubizi. Ariko nibisengesho rirangiye, noneho nimujye hose mu mirima maze mushaka ubuntu bwa Arahi kandi mwibuke Arahi cyane kugira ngo mubashe guhirwa. Mu yandi magambo, Korowani igaragaza yuko abantu bagomba guhurira ku rusengero cyangwa se ku musigiti saa 6 ku wa gatandatu, maze bamara gusenga iryo teraniro ryabo rirangiye. Ntabwo nibuka amaterime tekinike bakoresha muri Islam, ariko iryo teraniro nirirangira bajye mu mirima, bajye gushakisha, bajye mu bucuruzi badandaze, ariko ngo bajye bakomeza kwibuka ahari kugira ngo bahirwe mu byo bagenje gute, mu byo bari gukora. Urumva rero yuko umunsi wa gatandatu ku Islam ntabwo ari umunsi w'ikiruhuko. Icyakora bagiraho isengesho ridasanzwe, isengesho ryo kubaha. Hari undi mwanditsi wanditse amagambo akomeye cyane ngira ngo uzirikane. Yaranditse ngo imirimo isanzwe ibasha gukorwa n'umuyisilamu ku wa gatandatu mbere na nyuma y'isengesho rya Jumuiya. Rero bitandukanye n'abayuda ndetse n'abakristo bakomeza isabato, si ngombwa ko umunsi w'ikiruhuko. Icyakora kuza mu isengesho rya Jumuiya ni itegeko, kandi igihe cyo gusenga gitangajwe, buri muyisilamu ategetswe kureka imirimo iyo ari yo yose yakoraga uwo mwanya maze akayitura kugera ku musigiti. Nuko nguko bo babyumva, bitandukanye n'ibyo abantu bibwira yuko bigenje gute ari itegeko rivuguruzanya n'itegeko ry'isabato. None se kuki abayisilamu bahisemo umunsi wa gatandatu ari wo bita Ijuma, maze bakagira umunsi w'icyubahiro kugira isengesho? Cya gitabo undi mugabo Thomas abitubwira neza, yaravuze ngo Muhammad yatangaje mu gihe cyo hambere ko ku wa gatandatu ari umunsi wo kuramya ku bw'itegeko mvajuru. Yaravuze ati ku wa gatandatu wategetswe n'umunsi wera wo kuramya, haba ku bayuda ndetse no ku bakristo, ariko ntibumvira iri tegeko. Nuko nguko abayisilamu babisobanura. Abayuda bashyizeho umunsi wa karindwi Saturday, n'abakristo bafata umunsi wa mbere Sunday. Nyamara tugendeye kuri iryo hame rya kera, umunsi wa gatandatu ni umunsi webuje izuba rirasaho, umunsi Adamu yashyizwe muri paradizo kandi akayikurwamo, umunsi yihariyeho kandi umunsi yapfuyeho. Uyu rero uzaba n'umunsi w'umuzuko. Nuko bizera yuko ku wa gatandatu ari umunsi special, ariko ibyo ngibyo ntabwo bigenza gute bihamanya n'ibyanditswe byera. Tumaze kurondora impamvu nyinshi, ndetse impamvu zigera muri 12, ariko izi mpamvu zose zitangwa ku Ijuma mu buryo bw'umwihariko y'abayisilamu, iyo tuzijyanyije n'amagambo avugwa muri Daniel 7:25, dusanga nta nimwe muri zo yadutera kuvuga ko uyu muco wo guhindura ibihe n'amategeko w'ihembe rito wahuza n'Ubuyisilamu. Mbese ntabwo ari byo, ntabwo bihuje rwose. Tubona ko Islam itigeze itangaza guhindura itegeko ry'Imana, ahubwo yafashe umunsi wa gatandatu ivuga ko ari umunsi wo watoranijwe n'ijuru wo kuramya Imana. Rero dukurikije uko Islam yo ibibona, abahinduye itegeko ry'Imana n'abayuda n'abakristo. Nyifato ya Islam ku bigendanye n'umunsi wa buri cyumweru wo kuramya ntabwo twemera kuyifata nk'ihembe ritoya. Twari turi ku ngingo yerekeranye n'iki n'imikorere
y'inyamaswa. Icyanyuma tugiye kurebaho ni igihe ihembe rito ryagenje gute ryahawe. Ndavuze imikorere y'inyamaswa ni imikorere y'ihembe, ariko n'ubundi dusanga ryaraje guhinduka inyamaswa yo mu Byahishwe igice cya 13. Ihembe rito ryahawe igihe, nacyo reka tukirebeho gatoya. Ubwo tugeze ku ngingo ya 12, nuko twabwiwe ko ihembe rito ryahawe gutegeka igihe n'ibihe n'igice cy'igihe. Ejo twarabiganiriye, twabonye ko iki gihe kingana n'imyaka 3 n'igice ya gihanuzi, ariyo myaka 1260. Kugerageza kuyihuza na Isilamu byaranze rwose mu bagerageza kubihuza kugira ngo babone ubusobanuro batanga, ariko bamwe bagaragaje iyi myaka 3 n'igice nka 1/2 cya 7, umubare w'Imana usobanura igishyitse kiboneye. Bityo bati 3 n'ibice 5 ni ikituzuye kitaboneye, bivuze ko ari igihe Antikristo bafata nka Isilamu bimvikana izarwanya abantu b'Imana, ariko batazigera batabigezeho ngo bihure neza nk'aho ari imyaka 3 n'igice. Ubwo rero gusobanura iki gihe cy'imyaka 3 n'igice nk'igihe kitazwi, intangiriro n'inyusirizo, no guhakana no gupfobya ubusobanuro bushingiye ku bihamya byo mu mateka ya historical interpretation twamaze kubona. Ubwo abagorozi bigishije kandi n'abadivantiste nanjye ndiwe dukomeza kugenderaho. Ubwo rero byaba bishingiye kuri ya idealism twamaze kubona, aho abantu bagerageza gusobanura uko bishakiye iby'ubuhanuzi. Tumaze kuvuga amagambo menshi tugaragaza iby'ihembe rito, twongeye gusubiramo imiterere yaryo. Mbese waryitegereje riteye ubwoba, ariko kandi twarebaga niba ryaba rihuje n'iki na Isilamu. Nshuti yanjye, tumaze umwanya dusuzuma iby'iri hembe rito, twongera kuriregeranya n'ubutware bw'Abayisilamu nk'uko twakomeje kubona bwakomeje kuzamuka uhereye mu kinyejana cya 7 kugeza n'uyu munsi. Bakomeje kurwanya Imana, benda kugira ishusho isa nayo, ariko ibimenyetso uko byagaragajwe n'ijambo ry'Imana ntabwo bigenza gute, ntabwo bihura. Imana yacu ishimwe yuko izayobora abana bayo mu kuri kose. Kandi ubu ngubu ubwo turiho muri iki gihe dusobanukiwe ayo mateka yose, igitabo cy'ibyanditswe byera, igitabo cya Daniel kikaba kitubumburiwe nk'igitabo kivuga iki, kivuga iby'igihe cy'imperuka. Turasobanukiwe nuko ibi bintu bidahuye. Ahari twasubira ku cy'umwanzuro w'ejo wa Protestants bafashe, kandi natwe tukawushikamaho, yuko ubutegetsi bw'ihembe rito budahuye na Isilamu, ahubwo buhuye n'ubupapa nyirizina. Kandi tuzakomeza kubibona igihe tuzaba tugeze mu Byahishwe igice cya 13, aho tuzabona nyuma ya myaka 160 aho bageranijwe no gukomereka uruguma rwica. Noneho rwa ruguma rwica ruzagenza gute? Ruzaza gukira. Turi mu gihe uruguma rwica rwatangiye gukira, ubwo ubupapa buzongera kwigaranzura, bukongera gukomera cyane, bukongera guhagurutsa inkota kugira ngo burenganye ubwoko bw'Imana buvuguruza. Tuzabibona mu gihe kiri imbere. Ijambo ry'Imana ryaranditswe muri Habakuki igice cya 2 umurongo wa 2. Amagambo ngiye gusorezaho haranditse ngo andika ibyerekanwe bigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomya byihutire, kuko ibyerekanwe bifite igihe byategekewe ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntabwo bizahera. Imana yanjye igushoboze kugira ngo urusheho kwitegereza, urusheho kwita ku byanditswe, urusheho kwita ku byagaragajwe ku mbaho, ku byanditswe byera, kugira ngo dusobanukirwe n'igihe turimo kandi tutarobya n'iki, tutayobywa n'uburiganya bwa Satani. Muri hangana, ntabwo amajwi yari ameze neza uyu munsi, ariko nizeye yuko Imana izafasha abantu bayo kugira ngo barusheho gufata icy'ingenzi cyo mu ijambo ry'Imana. Ejo tuzakomeza tuzinjira mu gice cya 8, kandi tuzakomeza kwiga uko ibintu bimeze uyu munsi. Ntabwo turabigeraho neza ko turabona ihembe rito riyoboye, turabona ufashe vura y'ubu butegetsi bw'isi. Mbese uremera kujya mu ruhande rwa Yesu ko ufashe vura arwanya Yesu ari Antikristo, cyangwa uremera kuyoboka kandi uremera kuyoboka amategeko y'agahato ari bugushyirireho? Imana idufashe ngo turusheho kuvana inkomezi muri we, muri Kristo Yesu no mu ijambo rye, ngo turusheho kwikomeza ku Mana, tutareganwa n'uburiganya bwa Satani. Mbere yuko dutandukana, reka nci bugufi imbere y'Imana dusenga. Data udukunda uri mu ijuru, uhabwe icyubahiro. Ndagushimye nanone kubw'iki cyigisho gitambutse, utuyoboye mu kuri kwawe kandi udukuriye inzira ku murima yuko ibyerekanwa bisobanutse cyane ku buryo nta rujijo rubirimo. Uhimbazwe. Ndeye kwemera ukuri kw'iki gihe,
ude kongera kujya mu byanditswe ngo dusobanukirwe amategeko yawe ayo ariyo kandi twishimire kuyagenderamo. Abamenye ukuri urahamagara kugira ngo dufatanye n'umugeni kurangurura uwo mucyo, ngo ab'isi bose bamenye yuko ari wowe Imana kandi kuramywa wenyine. Hari ushaka kuramywa, uwo ni ihembe rito ryageranijwe ryavuzwe muri Daniyeli, kandi twamaze kumubona ko ari ubwami bubi, ubwami bw'ubupapa, ubwami bugamije kurwanya wowe no gusembaho abantu b'Imana. Ugiye kukubaho no kugushikamaho. Nubwo twari buturusha ubushobozi, ariko ushobora byose, nawe uburusha ubushobozi. Ugiye kuba mu ruhande rwawe kugira ngo tuneshereze. Ibyo ushaka bikomeze kubaho muri twebwe, niko gusenga kwanjye mu izina ry'Umwami wanjye Yesu Kristo. Amen.